rero icyo gihe ntamubwiye meze nk'umukomeza ntihumura nzayiguha impyiko niba nugera ku rwego ikeneye. Njye ndibuka nko ku munsi wa operasiyo njye nari ndi kuri kontorore y'ibintu byose, bamaze no kuntera ikinya kitarafata neza, ko ndibuka ninjiye muri sale dope bambanye aho bari kudutegurira, njya muri sale dope muhira ariho bamuzanye, umva ibitanda byarabisikanye. Ndabyibuka muhire bashaka kuba yari gutekereza igikorwa kigiye kuba, namubaje nyuma arambwira ko atabyibuka, ariko ndibuka ko twanyuranye no kumuhamagara ni muhire bonne chance. N'abantu ku kazi nimugoroba buri buke bambaga, narabandikiye ndavuga nti I can't wait. Umwe arantuka ati Marie uri umusazi, ntidufite ubwoba turenda gupfa wowe ngo you can't wait. Even ntigisohoka mu kinya nagisohotsemo bakiri kundoda batararangiza, nise mbaza muhire na muganga muhira ari hehe bimeze bite. Kubona ukunda umuntu umugahuza amaraso ni ibintu birenze kwemera cyangwa kwizera. Mwahuza n'amaraso mugahuza n'ububabare, ko nawe yarababaye. Nibuka ko batubaze ku itariki 30, operasiyo yacu ikamara amasaha 8. Kumara amasaha 8 uri mu kinya utazi biri gukorwa, ukabyuka noneho uri mu bubabare bushobora kumara ngewe bwamaze igihe kinini, hafi amezi 2, ariko nawe bwamaze hafi nk'ukwezi. Ni ibintu nyine birimo ko umuntu wese ahita yumva ko mu mutwe wiyeguriye umusore. Mbone kankoresha iyo terme, ariko ni nkayo bumvagamo bwa mbere kuvuga ati mwana ni ugukunda umusore cyane, ariko no njye nari nkuze ubuzima. Ko Marie ntabwo yarimo aya mafaranga, ariko yamaye ikintu cyo bita amafaranga. Ngo ni ubutunzi bw'umutima, ko uyu munsi nta kintu kinshimisha nko kubona muhira aseka, muhira agerageza kwiruka, muhira arya akarya. Ndibuka ko nyine ikintu cyasigaye mu mutwe ni ukuntu yari Reka rero twongeye tubaye ikaze mu biganiro byacu kuri Sinai TV, muri kumwe na Clement Keza. Tugiye kwakira rero abajene bacu, abajene bahuye n'ubuhamya bukomeye. Ku ruhande rwanjye kubiba musinzi ko nari kubishobora, ariko buriya Imana ifite ukuntu nyine iguha ikigerageza ubona ko ugishoboye. Reka rero tubahe ikaze, baratwibwira batwibwire mu mazina yabo, hanyuma ubundi dukomeze. Ikaze rero mu kiganiro cyacu. Tangira. Okay, yemeye ko ntangira nta kibazo. Amazina yanjye nitwa Uwera Ingabire Marilene, ndi umukobwa, ntuye muri Kigali, ndi umunyarwanda. Mu buzima busanzwe kariyeri yanjye ndi umu IT, nkora cyitwa software testing muri company yitwa Muraho Tech. Nibyo ndumva, niba nta kindi muhire nawe yakwivuga. Nta kindi. Urakoze Clemence. Nitwa Muhire Jean Claude, nkaba ndi umunyarwanda, ndi inshuti ya Marilene, ndi umukunzi we, inshuti idasanzwe. Hanyuma nkaba nkora ibikorwa bijyanye no guteza imbere community, ariko cyane cyane twibanda ku gufasha abana bafite ibibazo bitandukanye, kandi bafite imiryango nayo ifite ibibazo bitandukanye. Nkaba rero uko bivuze nsangiye ubuhamya na Marilene, turi bwibandeho muri iki kiganiro tugiye gukorana. Nkeka ko abantu bari bubyishimire. Murakoze. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Nyagasani Mana yacu, turagushimira ibyiza byose uhora utugirira. Turagushimira ko waduhaye kuramuka amahoro. Turagushimira kandi ko muri gahunda zacu twatekereje tukaganiraho ko tuzakora uyu munsi wemeye ko zibaho.
rero nyagasani turaguhereza uyu mwanya ugiye kuduha ngo tuganire, tugutuye ibigiye kuvugwa, tugutuye ibyo dutekereza, tugutuye kandi n'abazabona iki kiganiro kugira ngo ntibibe impamvu yo kwishimisha gusa, ahubwo buri wese azibaza impamvu abashije kubona kino kiganiro, atekereze icyo ushaka kumubwiramo, kandi natwe nyagasani kuko tugiye kuvuga kugira ngo uzasane benshi cyangwa ukomeze benshi, turagusaba ngo ujye kuvuga ibikwiye kandi utwibutse ko ari wowe ugenga ubuzima bwacu. Tugutuye abababaye, tugutuye abashonji, tugutuye abatagira kivurira, tugutuye abihebye kugira ngo babere umuhoza. Kandi nyagasani twongeye kugushimira ibyiza byose wari utugabira kugira ngo tubibeho, tubibemo, tubereho kugusingiza, maze ikiruta byose tuzahurire iwawe mu ijuru kwa Jabiro, maze tugusingize ubuziraherezo, wowe ugategeka iteka ryose. Amen. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Maria, turirimbira ntabwo mbyemera. Urashaka ko nkuririmbira? Abadukurikiye impamvu ndi kumusaba kuririmba, buriya afite ijwi rwose, asanzwe anaririmba no muri korali, akanaririmba ku giti cye, ntabwo yabivuze, ariko ngiye rwose ntabwo nagenda tutabivuzeho. Urumva rero iryo jwi ntabwo twagenda tutaryo. Iryo jwi urarishaka? Okay. Ubwo wowe urahitamo iyo waturirimbira, iyo wumva rwose aka kanya umuhamagaro nyine iri kukozamo. Harya umunsi nta na vocalize nakoze ariko ndagerageza. Iratangira. Armida dispertanta, cora forza d'abisso, la pimier caroncel di mier contenti, indui con olo interno viva mi tiene, in tormento d'inferno, Signor, oh parpita, lasciami piangere, lascia ch'io pianga la dura sorte, e che sospiri la libertà. Lascia ch'io pianga la dura sorte, e che sospiri la libertà. Okay. Nako ngako gatoya. Nta vocalize nakoze uyu munsi, nyine mwihangane ntabwo biryoshye cyane nk'iyo nakoze vocalize. Ngerekane barize Muhire, buriya iyo muri kumwe buri gihe ntabwo umubwira ngo akuririmbire. Oya, abikora nabimusabye. Kubera ko akunda kuririmba, akenshi hari igihe anateka aririmba. Donc ntabwo yishira ko nk'iyo yansuye mu rugo nk'uko nguko, hari igihe n'abaturanyi bavuga ati ko twumva umuntu uririmba bimeze bite. Donc ni ibintu akunda kandi ni ibintu nyine bimurimo n'itara. Njyewe nize ahantu bakunda kuririmba nkajya naririmbisha, nanjye naririmbishaga, ariko byageze aho ndabimuharira byose. Byose yarabimariye, ariko njya ndirimba akambwira ngo akandi bibaye byinshi. Urumva nyine unaminimije, nabigize bito cyane, nyine narimbye gahoro, ariko iyo ndi kuririmba nyine ndirimba nk'uhamagara hariya hirya, ku buryo n'amamikoro most of the time ntabwo nyakoresha,
nyine kuririmba opera cyane bisaba ngo urimba firiya ku buryo nyine umera nk'uri guhamagara, kandi normalement opera buririmbira muri sale nini ariko ukoresha voix yawe udakoresha amamikoro, rero nyine urabyitoza. Nk'ubu nyine byaba biri kumvuna ko ushaka kugabanya cyane nyine, kandi karite yabyo isaba plus usohora ijwi rinini cyangwa rishongoye rigera kure, nyine ugomba kubikora mu ijwi ryiza, nyine waramenyereye kuririmbira kure cyane. Rero hari igihe nshiduka wari uri kumesa cyangwa guteka ukahita utangira ukaririmba, rero abaturanyi bose ahantu ndi baba babizi, no mu rugo nuko bakamenya ko uhari cyangwa ko udahari. ahantu mbaye niko bigenda. Buriya umuntu wifuza kuzashaka umuntu umuririmbira rwose azampamagare. Murakoze cyane. Hanyuma Muhire, nyine twaje kugira ngo muduhe ubuhamya, ndakomeza mbisubiramo, bw'ikigeragezo mu minsi ishize mwahuye nacyo, ariko mbere yaho gatoya wenda mwatunyuramo muri make cyane uburyo urugendo rwanyu rw'urukundo rwatangiye, donc byo kutumara amatsiko mu minota mike cyane ishoboka. Yamariye byinshi, icyo cyo ndakimuharira. Amaze kundera imipira 2, uwa gatatu n'ubu uri kubara? Oya, ntabwo ndi kubara kuko byose turabisangira, ariko reka byivugire. yaririmbye, none ntabwo ashaka nuko dukora ibindi, ariko urakoze. mu magambo make urugendo rwacu rumaze kuba rurerure, imyaka 9. Oh my god, murenda kugera ku yacu. batangiye viziyo itaraza, hatangiye bavuga ngo viziyo 2020, none twaranayirenze, ariko muri uwo mwaka wa viziyo ni nawo nahuyemo n'ibigeragezo. Marirene twamenyanye muri 2012 mu kwezi kwa 7. N'ukwezi urakwibuka? Itariki buriya ndebye neza nayibuka. Detaye zose arazifite. icyo gihe hari hashize umwaka umwe ndangije kwiga amashuri yisumbuye, hanyuma rero duhurira muri korali. Umuziki niwo wabahuje. yaririmbaga ijwi rya mbere, yewe ndirimba irya gatatu. Tubwire ubwa mbere umubona aho hantu, ndagira ngo hatubwire, donc ukimubona bwa mbere byari bimeze gute? nta bintu bidasanzwe, kubera ko twari twahuye na korali, ntabwo twahuye kugira ngo duteretane. Ufite okay, icyo nshaka kumenya, ese ukimubona bwa mbere wenda hari wenda nubwo utahise ubishyira hanze kwa, hari ukuntu ni umuntu udapfa kwakira ikintu cyose abonye ako kanya ngo ahita kwemera ko akinjiyemo ako kanya. Hari ibintu nka 3 nyine. Icya mbere ari umunyeshuri, icya kabiri yari ameze nk'umuntu uhangana n'abarimu nyine bamwigisha, bamwigisha bati aho hantu rwose ndumva nahumva neza. hanyuma ikindi ni umuntu kumenya sosiyabilite ye, mutabanye cyane biragoye, kubera ko abantu bose ntabwo ni ibintu bibaho normalement, ariko ntabwo abantu bose bahita bamwiyumvamo ako kanya, babone ko bari sosiyabule baba bamubwira. hari umuhanzi waririmbye Riderman ngo isura ikanga abantu cyangwa abana, nawe isura ye ishobora gukanga abantu bamubonye. donc yatumye mwibazaho. korali ibamo abantu nka 40. abakobwa bangahe? harimo nk'abakobwa nka 22. Noneho uwo munsi niwe wenyine wahise wibazaho? Yatumye mvuga byinshi. Muri make uwo munsi nyine watashye uri kumwibazaho? Okay. gusa nyine byarakomeje, hazamo na kakawete. ngira amahirwe arantombora, nanjye ndamutombora, turatomborana. mbega ni nabwo nahise nkomeza nyine kwiga izo karagiteri ze, ariko normalement
nyine urumva ni umuntu tuziranye igihe kinini, havuyemo kuririmba, hazamo kakawete, hazamo no gukundana. ubwo kakawete byari bigeze muri 2010 na gatatu nyuma y'umwaka, nyuma nyine umwaka wakurikiyeho. Turamenyana kuri icyo gihe yari akiga mu mashuri yisumbuye mu kigo cyitwa Lycée Notre Dame de Citeaux, ararangiza turakomezanya kugeza na n'uno munsi. noneho bwa mbere umubwira rya jambo iriya jambo ubwo urarizi? namubwiye menshi. Okay, ryari iryo ngiryo uhise utekereza? Yarindi Mariya ntiryarira kuko byo niwe wagombye kubyibuka kurusha uko mbyibuka, ko ashobora kuba narabivuze kenshi. banza usubize ibibazo byawe. ubwo ntiryarira, ashobora kuba ari nka 2015. Donc wategereje iyo myaka yose? Okay. Marlene, wowe bwa mbere ukibona Muhire yabanje kugushotora kugira ngo umubone cyangwa icyo nshaka kuvuga, hari ukuntu umuntu we akubona wowe utamubonye, noneho wagakoresha uko ashoboye kugira ngo nawe umubone. Ubwo nicyo nshaka kumenya, cyangwa se nawe wahise umubona kuri uwo munsi wa mbere? Donc tumara amatsiko ukuntu byagenze. ufite nyine ukuntu nteye yabaye nk'ubivuga gato, ndi wa munyeshuri bigisha ariko usakuriza mwarimu. noneho iyo ari mu muziki ukurumva niho hambere twari duhuriye, ndabaza cyane cyangwa ndafata uvuga ngo hari ukuntu umwarimu icyo gihe watwigishaga, ndabyibuka yakunda kudeshifura amanota ari no kuririmba indirimbo. noneho kuri bwa mbere akiri kudeshifura nkaba namwumvise agira kuririmba ngo do so ibintu nk'ibyo nyine, nkahita mbihuza n'ibyo turi kwiga cyangwa se n'amagambo n'iyo melodi ari kuririmba adeshifura, nkahita mbifata. noneho yaba yakozemo ikosa akiri kudeshifura kubinkuramo bikaba intambara. noneho urumva muri korali narizwi cyane, cyangwa se nyine kubera ubwo busazi kubaza cyane, cyangwa yaba akiri kudeshifura nkaba natangiye kuririmba, cyangwa nkahita ndirimba ibitari byo cyangwa nkaririmba ibitari byo ariko nyine ndi kubagana, narasakuzaga cyane. umva nyine biroroshye cyane kumenya cyangwa ugasanga ninde uri gusakurisha abandi ariko nyine umusakuza muririmba atari kujya ande yo kuririmba yabaga ari njyewe, cyangwa Marike cyangwa Marilene urabyishanga. Marilene yazaga cyane turi kuririmba bakavuga kenshi. rero Muhire dusa naho twinjiriye muri korali rimwe, nyumva twese wana iyo mukiza muri korali hari ukuntu musangamo abantu bamenyereye, mwe muri bashya, noneho abashya mugasa naho namwe muhise mukora agakundi kanyu k'abantu bashya. ubwo bishatse kuvuga ko ku munsi wa mbere nawe watashye wamumenye? En fait Muhire dusa naho twinjiriye rimwe muri korali. Njye ninjiye nagiyeyo samedi baranyakira, indi samedi araza ari mushya. noneho ndibuka ko musuhuza nahise mubwira ni hello niyo kama nyine musuhuza nk'umunyo, nanjye nti korali siyimenyereye nyine twese turi bashya. aho bwa mbere nyine tumenyana nuko twavuganye, umva nari n'agasazi namubwiraga nigendera. nyuma yaho tutangira kujya tuvugana, ariko nyine tuvugana muri cya gikundi cy'abantu bashya bahuriye rimwe muri korali. gato tutaragera aho ngaho, hari ikibazo nabajije Muhire akubona bwa mbere uburyo yiyumvise. Reka nawe nyikubaze, ukimubona bwa mbere uwo munsi nyine aze iyo samedi yakurikiye iyo wazemo, hari ukuntu wiyumvise cyangwa? ntabwo namutinzeho cyane icyo ni kimwe, ntabwo namutinzeho cyane icyo gihe, ariko ndibuka ko nyine ikintu cyasigaye mu mutwe ni ukuntu yari yambaye. ukuntu yari yambaye narabiregeza avuga okay. nyine yakundaga kwambara amakabutura
yambaye ikabutura y'umweru I remember noneho n'ikote ry'umukara noneho nkajya mureba nkumva naseka nyine ndeba ukuntu yambaye nyine icyo nicyo cyansigayemo mbona ukuntu yavugaga base cyane sinzi ahantu yagiye muri iyo minsi ariko icyo gihe yavugaga base ikindi wenda cyansigayemo icyo gihe ni ukuntu yaririmbaga tenor nyine n'abandi baraziririmba ariko ukumva afite ukuntu ijwi rye nyine aririmba ari confident kandi nyine abantu baririmba gutyo ndabikunda njye ndibuka ko nyine dukundana ntabwo twabaye ba bantu baterekana nyine for the first insight aricyo muhuriyeho umva nyine twarabanje tumenyana gutyo muri korali dusakuzanya wumva tugeze no kuri kakawete ndibuka nyine avant kakawete ho gato twasanze abandi barakinnye noneho aba batari barakinnye n'abashya baraduhuza nyine bakora utundi dupapuro tw'abatarakinnye batabonetse n'abashya kugira ngo natwe nyine dukine rero icyo gihe kuko twatahanaga tuganira nyine n'abandi ndamubwira muhi uzi ko narayindoshye nagutomboye nawe wantomboye gutyo braga ahita avuga ati sha have ntabwo bishoboka gutyo tutarakina tugiye gukina noneho dukinnye tuhita dutomborana ntabwo twari tubizi ko twatomboranye njye naramutomboye karabaye rero bya bintu navuze mbitahana gutyo ndavuga nti okay fine noneho tugiye kwidekarara nsanga yarantomboye nanjye naramutomboye niye ahita akubitaho ko nari nanabimubwiye birarangira ariko nyuma yo gutomborana muri korali wasabwaga kujya usura cyangwa umenya nyine nka umuntu watomboye ku buryo urwaye cyangwa havutse ikibazo muri korali bamenya ngo Marilene muhirariye cyafite ikihe kibazo cyane baba bazi ko nasibye cyangwa hari ikindi kibazo bakamubaza Marilene arihe cyane niba hari nka gahunda yo kumusura urumva wa mbere basabaga kuyobora abandi ni kakawete yawe urumva nicyo yari amaze kumenya si urwaye iwanyu ni hehe akakwitaho muri ubwo buryo ku buryo habayeho impamvu ituma korali gukenera ari we wa mbere babaza urumva rero nyuma y'icyo gihe kumenyana bwa mbere na kakawete yatumye nyine dusurana comme famille urumva yanazaga nk'umuntu muririmbana kugira ngo na famille imenye ko hari ahantu ujya gukora umurimo w'Imana babe babizi nyine babitandukanye nuko agiye mu zindi gahunda urumva nyine tuba inshuti gutyo rero njyewe bwabusazi ngira ariko ngira butapfa kugaragara kuri insight ya mbere duhuye nikarumye cyangwa mu kandi kazi nyine ubona utanyisukira fasino ariko iyo turi kuganira biba bitandukanye rero nagiye iwabo ndabasura abatante be na famiye ye inyakira nyine irankunda ku buryo bajyaga nambwa Marilene arihe badaheruka kudusura cyane ahura n'abantu bo muri famiye ati biti nyine mitambaye inshuti y'umuryango gutyo umva kugendayo cyane no guhura muri korali no kuba inshuti nyine aho ngaho nkeka ko ariho byahise biva no gukundana byangora kuvuga ngo umunsi uyu n'uyu itariki n'iyi nibwo twakundanye kuko hari n'abandi barabidusererezaga twe tutarabizi donc abandi batangiye kubibona mbere yanyu umva nyine bajyaga baduserereza ati Rene na Muhire hari ukuntu kuko urumva niba ugenda gusura famiye hari nubwo najyaga yari tante ugiye gusura kuko tante twabaye inshuti cyane no kureza uko muri icyo gihe twari inshuti muri icyo gihe rero ugasanga hari ubwo ngiyeyo atari Muhire ngiye kureba ari nka tante we wamamagaye cyangwa abana babo nabo barankundaga banyishyuza nkajya njyayo nyine most of the time atari na Muhire ngiye kureba ariko nko mu maso y'abandi bantu bumvaga ko nyine couple iri hari irakaze puis abandi nyine natwe birangira dushiduka dukundana wumva niba muhura mukaganira niba nagiye bakamperekeza nyine birangira dutangira navuze ngo iminota mikeya
ariko nyine sije y'urukundo biragoye kuyifataho iminota mike cyane, gusa ihise itwinjiza n'ahantu nashakaga kugera. Gukunda umuntu, ugakunda Muhire, mukabanza kuba aba friends basanzwe, nyuma mukaba bakakawete, nyuma hakazamo urukundo, noneho kugeraho bigenda kuriya. Ni ikintu ubwo ntabwo mpita mbivuga kubera ko ni mwebwe muri bubyivugire, ariko ndagira ngo abadukurikiye babanze bumve urwo rukundo. Waramukunze birenze kugeza ubwo ndangiye kubivuga. Okay, Muhire, tubwire kiriya kigeragezo, wenda tunyuremo muri make kugira ngo mbone aho nkomereza, ariko kuri rwa rukundo ho nahageze. ikigeragezo cy'ubuzima nararwaye bikomeye, ndwara impyiko zombi, zintera n'ibindi bibazo bitandukanye, kubera ko nyine impyiko ni ingingo uko zari zose ebyiri, iy'ibumoso n'iy'iburyo, zifite akamaro ko kuyungurura amaraso kugira ngo nyine umuntu abashe gukora ibindi byangombwa mu mubiri w'umuntu. Nagiye kubona rero mbona ndwaye impyiko zose Icyarimwe cyangwa icyarimwe, nabimenye ntinze, nabimenye zaziye rimwe? yaziye rimwe. Hanyuma rero biza kuba ngombwa ko abaganga bambwira ngo ngomba kuzivuza, kandi kuzivuza bidakorerwa mu Rwanda, kuzivuza bisaba amafaranga menshi, kuzivuza bisaba uguha indimwe, no kuzivuza bisaba guhora ukurikiranwa n'abaganga igihe kinini gishoboka cyangwa igihe kitari gitoya. Ubwo rero biba ngombwa ko Marienne nk'umuntu twari tubanye nyine na famiye ya hafi barabimenya, ariko mu kubimenya natwe nyine bisaba nyine kubanza gushaka iby'ingenzi, amafaranga, umuntu, ibitaro n'ibyangombwa. Urumva ni ibintu namenye muri 2018, kandi nabwo byari bimaze imyaka nk'itatu mbirwaye, ko nasanze ndi ku kigero cya 4, ndwaye ku kigero cya 4, biza no kurangira ngeze ku cya nyuma cya 5. Biba ngombwa rero ko nshaka umuntu w'impyiko, kuko niwe muntu wari ukenewe cyane mbere y'uko mbona n'ibindi byose. Nubwo bigendana, ariko hari abantu baba bafite n'ubushobozi ariko bakabura babaha impyiko. Ubwo rero nubwo turi mu kiganiro cya gospel, ni na byiza ko tubwira abantu Imana yatugiriye neza, cyane cyane njyewe tubona nyine mbona umuntu w'impyiko, nabikekaga Marienne niwe wampaye impyiko, ama impyiko ye, ariko kugira ngo ayime nawe nkeka ko yagize uruhare rukomeye mu kwifatira icyemezo, ariko hazamo n'urundi ruhare rw'ingenzi cyane rw'uko abamuyobora cyangwa ababyeyi be bamushyizemo icyizere cy'uko gutanga impyiko ni ibintu bishobora kuba bigoye ariko bishoboka. Bamubwira ko ari nko gutanga amaraso, wenda araza kubivuga. Rero kuva icyo gihe, kuva muri 2018 kugeza uno munsi, hashize amezi 3, nta nubwo arashira, harabura nk'icyumweru, mbonye impyiko nshya cyangwa itari iyanjye, ariko ikora neza, meze neza. Ubu nkora ibizamini buri kwezi mu gihe gitoya, maze ibizamini byose bigaragaza ko meze neza, ndi normale. Ni urugendo nyine rutari rworoshye, ariko rumeze neza, umuntu ashimira Imana. Hari abadufashije batatuzi ko impyiko ntabwo zivurirwa mu Rwanda, zivurirwa hanze, ariko tutirengagije n'ibihe turimo. Covid byari bikomeye kugira ngo umuntu abone ibitaro, ukabona n'amafaranga indege ntizikwemerere kubera ingendo, hanyuma zanakwemerera wenda viza igatinda kubera nyine amategeko ahari y'igihugu, na viza zaboneka crise ikaza, umuntu akarwara agasubira muri urgence. So ni urugendo rurerure, ntabwo dukoranye
namwe mwenyine hari n'abandi twakoranye ariko by'umwihariko ndumva rimwe ba mbere ba gospel dukoranye. Ni ibintu abantu bishimiye kubona ukunda umuntu mugahuza amaraso, ni ibintu birenze ukwemera cyangwa ukwizera. Mwahuza n'amaraso mugahuza n'ububabare kuko nawe yarababaye. Nibuka ko batubaze ku itariki 30, operasiyo yacu ikamara amasaha 8. Kumara amasaha 8 uri mu kintu utazi ibiri gukorwa, ukabyuka noneho uri mu bubabare bushobora kumara ngewe bwamaze igihe kinini, hafi amezi 2, ariko nawe bwamaze hafi nk'ukwezi. Ni ibintu nyine birimo tujya tuvuga muri kiliziya ngo indangakwemera. Ni ibintu birimo amayobera matagatifu cyangwa y'Imana, kubera ko ntabwo abantu bose bapfa kubyumva, ariko hakaba hariho n'ibihuha nyine ko umuntu agomba guhabwa impyiko n'umuntu wo mu muryango we, swati murumuna wawe cyangwa mukuru wawe cyangwa umubyeyi wawe. Njyewe ntabwo nari mbafite hafi nyine kubera impamvu z'ubuzima butandukanye. Binaba ngombwa ko niyambaza inshuti n'abavandimwe, niba ariko navuga inshuti by'umwihariko, ko abavandimwe bo nari mbafite barumuna ba mama, basaza be n'abandi, ariko ugasanga nyine ntabwo nta muvandimwe direct dushobora kuvuga ngo uwo tuvukana. Ari nta mpamvu nagize amahirwe nyine Marirene ibizamini bigahura. Ubwa mbere nabanje kubyanga, ntabwo nabyemeye kuko nari mfite amakirize menshi, narabyimbye n'ibindi bizamini bimeze nabi. Yambwira ngo byakunze, nkavuga ngo ya urimo urande mu mutima nyine, ariko byarakunze, turavurwa turakira, meze neza, turanabishimira Imana. Murakoze. Ubitunyuremo mu magambo ntabwo avunaguye cyane, ariko aravunaguye, donc uhise ubitubwira byose icyarimwe. Ariko nanjye uvuga ngo nagiriwe, ariko ni nabyo nabashije kujya amenya amakuru yawe, wenda niba navuga ngo umunsi ku wundi, na mbere y'uko icyo donc urwo rwego rwo kuba baguha impyiko rugeraho. Wakunze kujya ugira amakirize cyane, ukarwara pe ukagera kure. Ubwo utubwiye ubwo bubabare wagize bamaze kukubaga, ariko ndagira ngo udusangize nyine ku bubabare wagize na mbere yaho, kwa kundi warwaraga ukajya mu bitaro bikamara igihe ukavamo, ubundi ukagira kirize ikaza, wenda ntinatinde ariko ikaza, ubwo bubabare bukaza. Tunyuriremo icyo gihe. Hari ukuntu wenda mu buzima busanzwe nk'umuntu usanzwe ubabara ukinuba cyangwa se ukumva Imana yagutereranye, wowe muri icyo gihe wumvaga umeze ute? Noneho nk'umujene uvuga ndacyari mutoya, ese kubera iki bino biri kumbaho ibintu nk'ibyo? Yewe nk'umukristo nyine nk'uko bivuze, cyangwa nk'umuntu usenga, ntabwo nigeze nitakariza icyizere, kuko mu bintu byatumye nanakomera no mu bintu byashimishaga abantu nuko nari nkomeye nyine, narikomezaga, kuko niba ko nabimenye naratinze. Mbimenya mu kwezi kwa 2 kwa 2019, ariko naratangiye kwivuza muri 2018. Icyo gihe rero urumva iyo ushaka kwivuza, ko nakoreshaga mutuelle de santé, bisaba ko uca mu bitaro by'akarere ukajya no mu bitaro by'intara cyangwa by'umujyi wa Kigali. Nivurizaga muri CHK, bakampa amarandevu buri kwezi. Ubwo rero randevu bizasaba ko wakora ibizamini nyine bakareba uko umubiri wose umeze. Rero ibizamini byagaragaza ko bimeze nabi, umutima afite ikibazo, ibihaha bifite ikibazo, amaraso ni make, umuvuduko ni mwinshi. Kugira amaraso make ufite n'umuvuduko w'amaraso nabyo ni indwara umuntu adapfa kwiyumvisha. Hakaza n'ibihaha, amazi menshi, kutarya. Urumva mba hano ariko mbana n'abandi bana 2 ba hafi, twashobora kugura nk'ibiryo dushobora kurya igihe nabo nko mu kwezi kumwe, bakabirya nk'amezi 2, kubera ko njye ntakundaga kurya.
hari igihe umuntu yabiryaga bikagaruka cyangwa akabirya ntabimare. Rero abantu benshi batunguwe n'uko nyine nabaga ndwaye ariko nkagerageza kubaha amakuru, kubera ko njye numvaga nyine pari ya Marilene wenda na famiye hari abantu bari nabo bahangayitse. Nigeze kubivugaho ko nkora ibikorwa bijyanye no guteza imbere community, cyane cyane byo gufasha abana mu miryango itishoboye, tubishyurira amashuri, tugakora nk'ibyo twakwita guhindura imyumvire y'ababyeyi babo mu iterambere. Nabo bari bahangayitse ku buryo banambazaga bimeze bite, ariko by'umwihariko n'abandi bantu banzi mu bintu bitandukanye kumva nyine nabo bafite ikibazo. Rero kubera nyine impyiko umuntu iyo ayirwaye ntabwo ayirwara yonyine, ihita izana n'ibindi nyine, kubera ko amaraso aba mu mubiri wose. Biba bisaba rero kumenya nyine uburyo witwara ariko no gukurikiza inama z'abaganga. Narwaye impyiko zineza ibihaha, zineza umuvuduko w'amaraso, zineza anemi, zineza umwijima nawo wigeze gufatwaho, igifu n'amara. Izo ndwara zose rero wazirwara uri umuntu ukiri mutoya n'umuntu ukubonye akakugirira impuhwe. Kurwara urumva izo ndwara zose, hari igihe nagiraga crise nyine nkajya nko muri CHK ahantu bita muri urgence mu cyumba cy'indembe. Muri urgence nayo igira ibyumba bigera nko ku 9, umuntu ashobora guhera mu cyambere ariko kuva kuri 7, 8, 9 baba ari indembe zikabije, ko abenshi nta nubwo bagaruka. Ibyo byumba rero 3 bya nyuma nabigiyemo nk'inshuro nkenye, ku buryo hari n'abantu bansuraga, abapadiri, abapasiteri, abakristo batandukanye, bakaza nyine bakabona biteye ubwoba. Umuntu ari muri bomboni, ari ku mwuka, wenda arimo na sonde, ariko ukabona ari kuri WhatsApp. Akavuga ati n'umuntu byamuyobe wanze yasaze. Kubera ko nyine ngewe nkunda gukoresha social media nubwo ntari umuhayiti nka Marilene, ariko biragoye ko nshobora kumara amasaha 4 cyangwa 5 ntagiye kuri réseaux sociaux. Rero no kwa muganga niko byari bimeze, kubera nyine na bya bintu byo kubura ibyo ukora, so hakeneye imiti gusunywa cyangwa bakonjecta, ariko kurya ntibikunda. Bavuga ko nakundi kanifatire telefone, nubwo nabyo abaganga bamwe na bamwe batabifataga neza. Ariko njye ntabwo nabikoraga kugira ngo wenda ntikizere, nashaka kumenya y'isi igeze bwa mbere, ariko no kugira ngo by'umwihariko nsangize abantu iby'uburwayi bwanjye. Rero icyo nshimira Imana ni uko yambaye hafi, kubera ko nyine ibintu bigeragezo bishobora kubaho ariko ntabwo ari karande, nubwo bishobora kumara igihe kinini ariko bigeraho bikarangira, kandi bishobora kurangira neza cyangwa nabi, ariko byose Imana niyo ibizi. Urumva Imana yampaye umuntu impyiko, impa kubona ubushobozi, impa no kujya kwivuza mu gihe cyari kigoye cya Covid, kuko twagiye noneho no mu mezi Covid yari ifite ibibazo byinshi ku isi yose. Hanyuma rero mu magambo makeya, kuba naragiye kwa muganga inshuro nyinshi no kuba narageragezaga kubwira abantu, ndetse nkamwe mwagiye munakurikirana, kwari ukugira ngo nyine tubwire n'abantu ko ibintu umuntu arwaye ari muri kondisiyo mbi, ariko tunerekane ko kurwara indwara atari ukuyihererana. Niba ko abantu bagiye bamenya izo nkuru, nanjye mbigizemo uruhare, kuko ari ukugira ngo tubwire abantu ko kurwara bibaho, ariko by'umwihariko nko muri ino minsi nanone tugira ngo tunakureho igihuha ko guhabwa impyiko atari bidasaba isano ry'umuryango, ahubwo risaba ko umuntu nyine yiyemeza, hanyuma yasanga amuhuje ibisabwa n'abaganga akaba yayigwa. Ni nk'uko nyine umuntu atanga amaraso nk'uko ababyeyi be babimubwiye. Merci. Marilene, ubwo nyine uko ndakwiturage ubyemera nta kibazo. Hanyuma Muhire nyine amaze kudusangiza uko kuri we byari byifashe. Ubwo ndagira ngo wowe
nk'umukobwa buriya abakobwa hari ukuntu abantu bavuga ngo tugira intege nkeya cyangwa se ngo turi intege ndashaka kuvuga imbaraga yego ariko noneho hari abahita babishyira muri rusange ubwo n'ibyo byo kuba kohajeza umuntu akumva ko umukobwa cyangwa umudamu atabishobora ku ruhande rwawe ugendeye nyine kuri icyo uburyo abantu babifata n'ibiki noneho dusangize kuri donc navuga ku cyemezo wafashe cyo kuba wamuha impyiko ese byaje gute uramukunda abadukurikiye babimenya ariko twe tuba dusanzwe tubizi nk'umuntu umukunda nyine sinzi ngiye kugeza n'uyu munsi ntabwo ndabasha kubyumva kuko buriya ikintu cyitwa impyiko ni ubuzima bwawe noneho no kuba umuntu ari umukobwa uvuga uti se nyuma yaho bizagenda gute sinzabasha kubyara umuntu ahita yibaza ibibazo byinshi ariko noneho no kumva ko bagiye kukubaga bakagukuramo urugingo nacyo ni ikindi kintu umuntu atabasha nyine guhita yiyumvisha noneho we kuba warafashe icyemezo nkawe ukavuga uti ngiye kuguha impyiko hari ibintu umuntu nyine atabasha kwiyumvisha ariko ndagira ngo ugerageze kudusobanurira nubwo bigoye kuba umuntu yabyiyumvisha. buriya hari ikintu kimwe mu buzima maze kwiga cyangwa se mbona ari narize mbere ho gatoya ibigeragezo ntabwo dukwiye kubifata nk'aho hari umuntu nigeze kumva banza ari Aline Gahongayire avuga ngo ntabwo bizajya biba ku biti ibigeragezo ntabwo byaba cyangwa ibibazo ntabwo byajya ku giti ariko ku rundi ruhande n'igiti ntabwo ari uko kidahura n'ibigeragezo kuko hari ukuntu tujya tunyura ku biti bakavuga ngo ariya ni amarira y'igiti urabizi ko bibaho ntabwo amarira aza ku busa nyine ni uko haba habayeho ibibazo cyangwa ukanyura ku giti ukabona cyarisatuye ni uko haba hari icyagisatuye nyine mu mikurire yabyo niba ubona igiti hari igiti gikura kimeze neza ntikigire ikibazo ukanyura ku kindi ukabona cyarisatuye cyangwa ukabona kiri kuma cyangwa ikindi kigonze cyangwa ikindi gihagaze cyemye ntabwo biba ari ku busa buriya iyo wemera Imana neza hari ukuntu nyine utayemera nk'Imana nyine usanga utakira byakomeye gusa ukayemera muri realite z'ibyo yaremye cyangwa ukayemerera mu byo ubona ku isi yaremye hari ibintu tudakwiriye gutindaho njye ku giti cyanjye mu buzima uko bimeze niba nshobora kugenda nkabona ko igiti kimeze gutyo ukareba ko inyoni zimwe zigira amasunzu izindi zirogoshe neza izindi zifite amababa menshi izindi ni makeya izindi zifite kurere zitandukanye no mu bantu nyine ni uko bigomba kumera rero icya mbere nshyira mu mutwe cyangwa se icya mbere nkunda gufata ndavuga nti Imana niba ihari ikaba yarandemye ngewe nka Uwera Ingabire Marilene yarandemye nshyira ku isi first cyangwa mbere na mbere ndi igikoresho cy'Imana nk'uko nyine nk'umuntu niba ukoze itasi cyangwa ugakora intebe cyangwa ugakora imeza we ku giti cyawe nk'umuntu wabikoze uba uzi icyo bizakumarira uba uzi neza ko intebe uzayicaramo ntabwo uzayiterekamo itasi sibyo ubwo nyine niba ukeneye gutereka itasi uhita ukora akabati cyangwa ugakora imeza urumva niba nk'umuntu uvuga uti ahangaha ni jardin ni imbuga abantu bazajya bareba bakishima kubera indabo zirimo uzakora n'igitandukanye cyitwa inzu abantu bazahabamo rero nk'umuntu ngenda atekereza nk'umuntu niba akora ibyo byose mu bwenge afite Imana yamuhaye Imana yaturemye ifite byinshi byisumbuyeho idukoresha nk'abantu cyangwa se yaturemeye rero iyo niyo ntambwe ya mbere nyine iri baze y'ibindi byose kuri njyewe rero mvuga nti nka Marilene hari byinshi ntabwo ndi mukuru cyane ariko ku myaka yanjye hari byinshi ngenda mbona nkibazaho cyangwa ukabireba ukabitindaho ariko ukabona ko nyine hari iby'Imana ikora kuko ari Imana hari iby'Imana
ikoresha muhire ku buryo yamuremye ariyo misiyo ye. Rero nanjye naravuze nti okay, mbere na mbere naravutse mfite uko navutse, mfite uko nakuze, mfite ibigeragezo nahuye nabyo, mfite ibyiza nahuye nabyo, mfite umuryango, mfite hari ibyo Imana yampaye, ariko ibyo byose biguha kuba ko hari ikigutegurira. None ubwa mbere ndibaza niba narahuye na muhire, Imana ikemera ko mubona, ubwo hari abahungu benshi tuziranye, hari abasore benshi pe, hari benshi namenye, hari benshi bamenye, ariko kubera iki yashyizeho umwihariko kugira ngo menyane nawe turirimbane. Hari benshi twaririmbanye guhera mbona atangiye kuririmba mfite nk'imyaka 5-6, ndibuka n'inkoni za mbere nakubiswe nazikubiswe mvuye kuririmba, papa azi ngo mvuye kuzerera. Urumva ibintu byose njye mbanza kwibaza, Nyagasani kubera icyo nshyize bino bintu imbere, nicyo cya mbere, kubera icyo nshyize imbere umuhire. Mbere nko muri 2015 mvuga ko yamushyize imbere nk'inshuti, nk'umuvandimwe. Ndumva nka 2014 gutyo ntabwo twagakundana cyane, 14-15. Urumva 2016 namufataga nk'umuntu Imana yanshyize imbere ngo dukundane nk'inshuti, dukundane nk'abavandimwe, nibiba ngombwa nabyo iyo projet Imana yahemeye tuzashingana urugo. Cyane ko nk'icyo gihe nka 2016 ibyo byose sinabibaraga cyane, ahubwo ni umuntu dukundana tukura. 2017 ngira indi view itandukanye n'umwaka wabanje, nkavuga nti muhire Imana yamunshyize imbere. Noneho kuko 2017-18 nibwo yaratangiye kurwara, yamunshyize imbere noneho nk'umuvandimwe, mena projet ihari cyangwa se icyo Imana iri kunyereka cyangwa se icyo Imana iri kumpa kuri we ni ukumufasha mu burwayi afite, nk'inshuti, nk'umuntu wamumenye, nk'umurwayi noneho ngiye gufasha byakwitaho. Ubwo urumva ibintu byose bigenda bitandukana, cyangwa nk'uko uyu munsi umubyeyi wawe umubonamo nk'umubyeyi ukurera, ejo ukamubonamo nk'umujyanama, ejo ukamubonamo nk'ugomba gufasha kuko ageze mu zabukuru. Umva ibyo ntago bibara nyine ngo ngewe kuko ndi Marirene umubyeyi wanjye azahora nyitaho ubuzima bwanjye bwose, no. Agira igihe akwitaho ukiri mutoya, Nyagasani yaba akimugutije, akagira igihe akubera umujyanama, noneho hakaba n'igihe wowe umufasha nk'umwana yabyaye. Urumva rero izo process nuko nzitwara mu buzima, nkavuga muhire niba naramumenye nk'umuvandimwe, bikarenga akaba inshuti, akarenga akaba umukunzi wanjye, none ageze kuri etape yihe, niyi etape turi kumwe mu buzima. Urumva nyine hagezeho etape y'uburwayi, ndavuga nk'inshuti, nk'umuvandimwe, mena noneho icyo ngomba kwitaho ni uburwayi bwe. Urumva nyine ndamurwaza igihe yari arwaye, numva noneho hazaho ikindi gikomeye cyo kuvuga ko akeneye umuntu mu impyiko. Muri za etape navugaga, umva kirwara narabimenye ko nabaga narindi hafi, ahambwe ati nkeneye, ndumva no gukenera impyiko byari bitarazamo. Ahubwo ati se umva twese tugira amatsiko, turashakisha, urasoma ukavuga uti se niba umuntu arwaye kuri iyi level cyangwa se arwaye indwara y'impyiko bigenda gute. Turabisoma, turareba impyiko umuntu uzirwaye kuri etape ya mbere biba bihagaze gutya, etape ya kabiri ahabwa imiti, etape ya gatatu atangira kwitabwaho no kugira ibyo areka bimufasha, etape ya 4 akorerwa dialyse cyangwa se agatangira gushaka umuntu umuhinsimbura indi mpyiko imufasha, bitakunda agakora dialyse ubuzima bwe bwose, agakoresha impyiko imeze nk'imashini iri extérieur. Urumva nyine ibyo byose twarabisomye, ariko yari ataragera aho ngaho, tutaramenya ko ari aho ngaho ageze. Ahanga ati Marirene, nese ko nta muvandimwe uhari, n'inkenera impyiko bizagenda gute? Bya bindi nyine nk'umuntu wawe, ikintu cya mbere umugore wamuguti komera, Nyagasani arahari, komera, ndahari, nzagufasha. Ariko urumva niba ari ikintu uvuze
nyine nacyo nshaka kugarukaho ari ikintu uvuze ukagira imana nyagasana akakwibutsa ko wakivuze ijambo rirarema cyangwa rigasenya mu buzima busanzwe n'imana yakoresheje ijambo irema cyangwa se dushyira kuri iyi si ko muri bibiliya turasoma ngo yavuze iki kirabo yahumetsemo umwuka umuntu abaho urumva umwuka n'amagambo birarema rero icyo gihe namubwiye meze nk'umukomeza ntihumura nzayiguha impyiko niba nugera ku rwego ikeneye kuko icyo gihe ntabwo twari tubizi ariko nyuma binsigaramo mu mutwe ndavuga nti nabivuze ntabwo nabivuze nk'umukunzi we uri kumubwira uti rwose ndagukunda ihangane kuko n'umuntu mukundana umubwira amagambo atandukanye ariko kuri icyo gihe kuri njye namubaraga nk'umuntu noneho ngomba gufata ame nkamufasha ubuzima nk'umuntu tuziranye si nawe wenyine n'undi uwo ari we wese ni nka proje zitandukanye ufite proje yo ku kazi ugira uko uyimentena wagira proje y'abana niba ubafite ufite umuryango ukagira uko ubamentena nanjye ubwo naravuga muri proje zanjye harimo na Muhire kuko nyine ni umuntu tubana tugendana rero mu buzima bwe mu byo ngomba kumufasha nkazirikana ko arwaye kandi nyine hari ibyo ngomba kumufasha nk'umuntu nzi urumva rero ntabwo byangoye cyane gufata icyemezo kuko n'ubuzima busanzwe nabitwayemo ikindi cya kabiri nkaha agaciro nk'ubuzima bwe nari nsanzwe nzi afite umva kuba uzi umuntu yagendaga yakoraga ibintu byose byari fasile nk'umujene dukora ibintu bimwe tugendana dukorana muririmbana mu proje ze uzibona ziraninga ejo ukabona arafayirinze araryamye mu bitaro nyine ubyibaza ariko ukavuga uti nakora iki kugira ngo ave hariya yongere yasubire mu buzima busanzwe mubona ari umuntu ugenda rero icyo nicyo kindi nabaraga nkavuga nti niba ndanasoma ndareba ese gutanga impyiko bigabanya iki kuyitanze nsanga ntacyo ni disipurine isanzwe kuvuga uti wenda ntunywe inzoga cyangwa nunazinywe nkeya unywa amazi menshi ahagije widisipurine muri regime y'ibyo urya nsanga nyine nta kigoranye kirimo ndavuga nti niba nta kigoranye gihari se kubera iki ntafashe umuvandimwe kugira ngo abeho nk'uko n'undi wese wamufasha rero ntabwo byabaye nyine icyemezo gihubutse icyo ni kimwe ikindi cya kabiri ntabwo byangoye gufata icyemezo kuko nyine mu buzima uko mbutwara ndi wa muntu nyine tugomba dusangira rero ntabwo byangoye kumusangiza ku buzima bwanjye ngo nkore taransifa ubwo ikibazo cy'amatsiko mise nibaza na mbere narakibaje ariko no kuri kamera ubwo mise nyibaza ariko n'undi muntu wese yakibaza ese iyo ataza kuba umukunzi wawe donc nk'umuntu uvuga uti imana idufashije twabana impyiko wari kuyimuha ntekereza ko uko nteye cyangwa n'uko meze n'undi wese nayimuha ko ndibukana mama mbimubwira ko nshaka gutanga impyiko yarambaje se nkayene deseriyeze pa ni nk'ababyeyi urumva agira uko akubaza noneho atangiye kundezona ndamubwira none se mama wowe wacitse ukuboko bakansaba ko nkuguha kugira ngo ubuzima bwawe bukomeze byagenda bite ngo sinzi impamvu ari rwo rugero namuhaye ariko ndibuka ko ari iryo jambo namubwiye ahubwo ati marire nyine ndakuzi wakumva ntekereza ko bijyana n'ukuntu abantu bakuzi urumva nyine ntabwo ari we gusa n'undi uwo ari we wese njyewe ku giti cyanjye iyo mbona umuntu ababaye birambabaza nyine iyo mbona hari ubuzima ufite ntabwo wakubyanjye tukazamukana ntabwo bingora kubigusangizaho no mu buzima busanzwe niko nteye ntabwo ntunga ibintu byinshi ku buryo ntari capable yo kubikorera ngo mbitunga ariko ndibaze se kubitunga bimariye iki hari uri gusufura hariya
kugaburira ntabwo bisaba ngo ugaburire uwawe gusa, ugaburira umushonji nuko nicyo n'Imana idusaba. Ntabwo ugaburira umuntu uko yakuvuga ngo c'est ma famille cyangwa mbibikiye umuryango wanjye, ubundi wagakwiriye kugaburira umuntu ushonje, wagakwiriye kwambika uwambaye ubusa, wagakwiriye koza uwanduye cyangwa se gukarabya uwiyanduje. Nyine ntibibe yakamere yo kuvuga ngo mu bana bose bari ku mbuga ubonemo uwawe. No, abana bose ni abana bakeneye keya nk'abana no mu buzima busanzwe. Rero njye nuko meze, nshobora no gukubita umwana ukubaganya atari uwanjye, n'uwanjye yakubagana nkamukubita, ni urugero igihe nzabagirira. Nshobora nyine icyo ndeba ni ukubanza kureba ahari bezo ni hehe, ahakenewe ubufasha ni hehe. Rero wenda kubw'Imana burya nijya kurisha ihera ku rugo, nshobora kuba ntari kumenya vuba umurwayi wundi, ariko uwari kungera imbere nkabona ko ari umurwayi kandi ukeneye ubwo bufasha, ntekereza ko nari kumufasha niwe atari kuba muhire. Kuko nyine aho ngeze nkabona ko hari needs cyangwa hakenewe ubufasha cyangwa hakenewe ikintu runaka ngifite, nkuramo nkashyiraho nkikomereza. Pfa kuba mbona ko nyine aho mbishyize bitagiye gupfa ubusa, hari icyo bigiye gukora. Ubwo ndakomerezaho, hari ukuntu mu buzima busanzwe umuntu afata icyemezo ariko byagera imbere hakaza doute. Noneho nk'umukristo byo ni umwihariko rwose. Hari igihe shitani akuvangira, we waba ushaka gukora icyiza nawe akazana bikaba intambara kwa. Ubwo ndashaka kubaza se, hari aho byigeze bigera wenda ugatangira gushidikanya cyangwa se ukagira ubwoba, uko urwo rugamba rushobora no kuza muri sanse y'ubwoba, ukagira ubwoba wenda wibaza se nyuma yaho bizagenda gute? Ese ibintu nk'ibyo ku ruhande rwawe umaze gufata icyemezo, ni ibihe bigeragezo niba bihari waba warahuye nabyo, cyangwa se urugamba waba warahuye narwo? Ese wenda bashobora kuba ari n'abantu bagerageje kubigukuramo? Ibintu nk'ibyo tubwire urugamba wahuye narwo muri urwo rugendo rwo gufata icyemezo. Icya mbere njye mfata icyemezo, urumva muhire maze kubimubwira ngataha, nkagira Imana kuko n'Imana yabimfashijemo ikanyibutsa ko iryo jambo narivuze bitaranakomera atararemba. Urumva njye nibwo nahise mfata icyemezo, ntabwo Nyagasani niba ibintu nabivuze ntagaruka ibyo navuze byose byibuka. Mu buzima busanzwe hari ibyo uvuga ntubigarukeho, hari ibyo uvuga ntibikugaruke mu mutwe, kandi wenda ari n'ingenzi. Rero ndibaza Nyagasani kubera iki iyi ngingo ingarutse mu mutwe? Nicyo cya mbere ribajije. Ndavuga okay, niba ingarutse mu mutwe nuko hari impamvu. Nyagasani one, nabyemeye. Rero second, niba unabinyibukije ukanyibutsa ko navuze iri jambo, 3, ubwo nyine niba ubishaka bizabeho. Ntarajya no gusoma ngo ingaruka nizihe, ntaragera ngo nicyo nafasheho decision. Icyo gihe nibwo nafashe decision. Rero ubwo urugamba rwakurikiyeho no kubyumvisha muhire nawe byabanje kuba ikibazo, kuko yaravugaga ati buriya ashobora kuba ari impungenge z'uko ari umuntu dukundana. Hari na benshi babivugaga ati uriya mukobwa nyine ntabwo, ubu inkuru irazwi, hari na benshi bayizi, ahubwo nka commentaire hari izo mbona kumva nk'umuntu aravuze ati uriya mukobwa ntabwo ari ugukunda gusa, ahubwo ni n'ikigoryi mu gukunda, ntabwo tubyumva. Ariko ukuri guhari ni kumwe. Iyo uri kubasha kumva icyo ukeneye mu mwanya w'ugikeneye ukawicaramo, nta kintu utarekura. Uba uri mu mwanya w'ukeneye utari mu mwanya w'uhabwa, wowe ukishyira mu mwanya w'ukeneye icyo kintu, ukumva ukuntu biryana cyane. Ko na experience y'ubuzima bwanjye nagiye mba muri experience nyine wicara ukabona ko hari ikintu ukeneye, ukabona ko hari n'ugifite ariko ntanakikurekurire, kandi kukirekura nowe ni uburenganzira bwe, no kukikwima ni uburenganzira bwe. Ariko ukabona ukuntu biryana kuba hari ikintu ukeneye ntukibone, hari ugifite wenda udafite n'uburenganzira bwo kukimusaba,
kwa ko nyine ari byo ari umutungo we bwite urumva nyine nabyo byaramfashije ariko hamwe n'ibyo byose bihuje no gusaba Imana uko ndibuka icyo gihe mbyibuka ndi gusenga nahise mbwira n'Imana Nyagasani icyoroshye cya mbere kugira ngo bino bintu bishoboke ku makuru make nari mfite ni uko njyewe nawe tuba duhuje amaraso ngo turi abakirisitu gatolika cyangwa hari n'abandi basangira ku igaburo ryera twe n'ukarisitiya duhuriraho n'umubiri wa kirisitu dusangira rero nabwiye Imana nibwira Yezu niba Yezu duhurira ku maraso yawe ari njye ni na Muhire tukarya umugati umubiri wawe ubwo naduhuza amaraso niba wumva ko ari njyewe gutyo ubwo rero naragiye nkoresha examen y'amaraso bwa mbere na process itaratangira ariko Muhira ariko mwatikoresha amaraso kugira ngo ushyire kuri liste basi y'abantu bashobora kuzana impyiko nk'uko wabinyemereye niba ugikomeje ndagenda ndabikoresha nsanga birahuye icyo gihe nsanze bihuye rero nahise mvuga ati ni ugushaka kw'Imana kuko biranagoye kuba umuntu mukundana denku mutaranageza igihe muvuga ngo mwidesize kubana ugasanga n'amaraso yanyarahuye ndavuga ati niba bihuye ubwo ikindi kizambera ubuhamya bw'uko nyine ibi bintu ari Nyagasani ubishaka ni uko ibizami bizagenda bihura rero urumva ngiye ku giti cyanjye amaraso amaze guhura na decision nari nafashe mbere ubwo kuri njyewe nahise nibara nk'umuntu ugomba kumuha impyiko ntangira no gutegura mu mutwe ko isohoka ikagenda urumva nyine urwo rugamba kuri njyewe byari birangiye nari nkomeye ikindi no kureba umuntu uzi ari kubabara kandi ko kuvuga uwo nkunda kuko nyine like kuba umuzi byonyine kandi ari umuntu birahagije utongeye uko mukundana cyari umuvandimwe wawe cyangwa ibindi icyo cyonyine cyari gihagije kuri njyewe kuba nakufata decision nkakomeza cyane ko umunsi ku munsi yarushagaho kuremba kanera imbaraga ko nanjye umunsi ku munsi nkora ibishoboka kugira ngo transfer igire vuba ibeho urumva icyo cyari kimwe kuri njyewe ntabwo nacitse intege ibyo uko ari bitatu byarankomezaga kuba ndi kubona ukuntu ababara mvuga nti Nyagasani mfasha bigire vuba muramire bigishoboka ikindi cya kabiri gusenga kubihereza Imana ikindi cya gatatu ni kutikunda ngo ntekereze ngo nzababara bingana iki kubabara se ushobora no kubabara nta wakubabaje ari uko watekereje nabi gusa wabyutse ugatekereza nawe urababara rero ibyo ni automatically bibaho kandi ububabare si karande kuko niba n'umubiri abantu bakora accident bangana iki barahari ariko nyuma barafatanya niba bigishoboka ubuzima bugakomeza agasigara na cicatrice ariko nta maraso akiva rero numvaga ko ububabare buzashira urugamba rw'abantu rero ni rwo rwari rukomeye kubyumvisha abantu nko muri famiye ubwo njye mbara ubwo ngiye kubara famiye bwa mbere mbara papa na mama kuko nibo bamfiteho uburenganzira bw'ibanze cyangwa se ndakuka papa we nagize Imana ntibimubwira abifata nk'ibintu byoroshye ko papa niko ameze nawe ashobora kuba atekereza ibintu nyuma ko byaba bikomeye ariko denku ahita guha point de vue iri facile cyangwa se imujemo ya hafi kandi imujemo ya hafi burya iba ariyo decision y'ubuzima bwe bwose kuri papa ndamuzi nuko bimeze niba ugiye gukora ikintu atabyitayeho akahita akubwira ati no ubuzima bwe bwose ni no niba ugiye gukora ikintu waba ukikimumenyesha mwikinira akakubwira ati okay fine ni fine nawe niko ameze umuntu wamwumvisha ibindi byose biragoye ko fine ye ihinduka no yayivuze biraragoye ko no ye ivuga yarangira denku nyine par blague yahise abyemera rero nawe bimubwiye atavuga ati okay si nko gutanga amaraso n'umuntu arwaye isi n'ugufasha ibyo naferi toto nkeka ko nawe yari atarabitekerezaho cyane ko twari duhuye gutya mvuye gukoresha ama examen nawe ari kwa muganga ndambimubwira ndamubwira okay no mu gutanga amaraso nta gikomeye kirimo ndanumva kuko muzi nyine mbona ko bikemutse na mama nawe mbimubwiye nkazamugenge bavugaga bazabona wese uzabyara
ndamubwira nzabyara ariko icyo gihe mpita ntabyaye umwe cyangwa babiri nkabyara ubuzima bwa mugenzi wanjye nawe azafasha abandi. Icyiza kubyara sekwa kuko nahise mubaza kubyara ni iki? Gushyira umwana hasi gusa no, ntabwo icyo ngicyo kuri njyewe ari cyo kubyara gusa. Kubyara ni kucyo bavuga ngo wabyaye umwana muri batisimu, inshinga kubyara ikagarukamo, cyangwa se waba ufashije umuntu akakubwira ngo urambyaye ni ukuri, nabyo ni ukubyara. Rero kubyara ntabwo ari ukubyara umwana gusa, kubyara inyungu y'ubuzima cyangwa se kubyara gutanga ubuzima cyangwa gufasha cyangwa se kwigomwa nabyo bitanga kubyara. Rero kuri njyewe icyo gihe cyangwa se n'ubu kubyara ntabwo ari ukubyara umwana wawe wenyine, kuko hari mu mvugo isanzwe nyine turanabivuga ati urambyaye, tubikoresha ryari iyo byari biyoberanye. Rero numvaga ko icyo ari cyo gikuru cyane, ko nshobora no gutegereza uyu munsi urubyaro sinzarubone, ariko Imana yangeneye. Nshobora gutekereza kuzabyara ejo uyu munsi Nyagasani yarangeneye ko mu myaka 3 iri imbere uzitaba Imana. Gutegereza icyo hazaza wishikiye uyu munsi kuri njye no ni amakosa, kereka harimo ubwiyahuzi. Ariko niba uyu munsi ikikuri imbere ubundi nicyo ugomba kubanza gukirininga, ibindi Nyagasani akazabigena uko abishaka. Rero numvaga ko kuri njyewe ni nacyo nahise mbaza mama, amubwira ati okay fine, niba ubyumva ubitekerezaho, ko mama we nicyo akubwira ati niba wumva nta regret ufite utazicuza kandi wumva ubirimo neza, ndagusabira Nyagasani azagufasha. Icyo gihe ndibuka mama yahise anambwira ati genda ungurire ishapure uyizane ngusabire, ubwo Nyagasani azakora ibyo ashaka. Papa na mama ntabwo byabaye urugamba rukomeye, ahubwo abandi bumwe no muri famiye n'inshuti zanjye n'iz'umuryango nibyo byabaye ikibazo. Ko umuntu wese ahita yumva ko mu mutwe wiyeguriye umusore, mbone kankoresha iyo terme, ariko ni nkayo bumvagamo bwa mbere, kuvuga ati mwana ni ugukunda umusore cyane. Ariko no, njye nari nkuze ubuzima, nkunze ubuzima kurenza nyene. Ntabwo wakunda ubuzima wanze nyirabwo, ariko kubona umuntu atari gusafaringa njye numvaga ari cyo cyambere. Uko nabancaga intege namubwiraga après tout ari kuntuka cyangwa ari kumbwira ibintu byinshi, nkamubwira nti none se mbwiza ukuri, wenda tuvuge Marita wangiriye inama pe, wambwiye ko ngiye nko kwiyahura, wambwiye ko sindi gutekereza neza, nshobora kutazabyara, nshobora kugwa kwiseta, nshobora kuzagira ibibazo nyuma. Nkahita nkubaza none se ibyo wabimbwiye nka Marita nk'umukristo, ngira indi nama. Akabura icyo avuga, akambwira ati ndumva nyine ni ukugusabira bizagende neza. Okay fine, sabira rero ndagiye. Umva nicyo nabatsindishaga abandi bose nyine, baramubwiraga ati nk'umukristo niyihe nama ungiriye, ndeke umuntu agende cyangwa akomeze agume mu bubabare n'ibibazo binakenera amafaranga menshi ubuzima bwe bwose, kandi dushobora kwitanga mu myaka 2 ibintu bikaba byavuye mu nzira, agasubira mu buzima busanzwe. Nk'umukristo ngiriye inama, neze muhire namenye nawe naramumereye, nzamushyira ururabo byarangiye, nicyo kizima. Akabura icyo nsubiza, mbwira nk'umukristo, ngira inama nk'umukristo apart yawe. Kabura icyo avuga nyine, akavuga ati nk'umukristo nyine nta kundi ndagusabira bizagende neza. Ariko ndashimira Imana ko nyine nk'umuntu kugushyira agatoki mu muriro urabitinya, ariko watekereje ko ugiye kugashyiramo kugira ngo wenda agasohokemo ari diyama, niba ari Imana yakugeneye, ntabwo wabitinya. Nzi neza ko icyo kintu, iyo secret twese tuyizi, wenda bibaye ari ukuri tukaba tuzi neza ko ushobora kwishiririza ugasohoka uri diyama, ukaza kuyikata ukajya kuyicuruza, wenda ukanasigara ufite ututoki 4 aka5 kavuyemo, kuko ari ubutunzi tubona bwo mu buzima busanzwe benshi babikora. Ariko tujye twibuka ko ubwo butunzi ni Nyagasani wabukugeneye, none ubwo ni ubutunzi bwa roho, ubwo ni ubutunzi bw'umutima. Ko uyu munsi nta kintu kinshimisha nko kubona Muhira aseka, Muhira agerageza kwiruka, Muhira arya akarya.
ntabwo ari bubikore ndabizi, ariko ubwo butunzi buryoha kurenza iyo diyama wanakuraho ukazagira tentative yo kujya kuyigurisha kandi ari umubiri wawe. Rero iyo ukoze ikintu kikarangira neza cyangwa se Nyagasani kikakiguheramo umugisha, urebye inzu yawe wubatse uyitahamo wishimye, sibyo? Ari inzu ibintu n'icyondo gishobora umutingito ushobora kuza inzu ikagwa, ariko gufasha umuntu ukabona ubuzima burakeye nyine ibintu bimeze neza biraryoha. Marie, sinzi ko hari ikindi nabona nakubaza. Byose nabivugiye Ni ukuri n'inama mbese byose wabivugiye rimwe gusa. Icyo navuga ku ruhande rwanjye, vraiment uri intwari. murakoze. Sinzi niba iryo jambo bongeraho kazi, intwari kazi, ariko uri intwari. Ntabwo mbivuze kubera kamera, kuko ni ikintu gishobora bakeya gufata icyemezo nk'icyo ngicyo. Nyine ni igikorwa gikomeye kwa. Uretse ko na Nyagasani aragutwara. Njye ndibuka nko ku munsi wa operasiyo, njye nari ndi kuri kontorore y'ibintu byose, bamaze no kuntera ikinya kitarafata neza, ko ndibuka ninjiye muri sale dope, bambanye aho bari kudutegurira, njya muri sale dope muhira ariho bamuzanye, umva ibitanda byarabisikanye. Ndabyibuka muhire bashaka kuba yari gutekereza igikorwa kigiye kuba, namubaje nyuma arambwira ko atabyibuka, ariko ndibuka ko twanyuranye kumuhamagara ni muhire bonne chance. N'abantu ku kazi nimugoroba buri buke bambaga, narabandikiye ndavuga nti I can't wait. Umwe arantuka ati Marie uri umusazi, ntidufite ubwoba turenda gupfa wowe ngo you can't wait ko bagufungura. Ariko iyo nyine warangije kurenga ibyo byose, you can't wait kubona ubuzima buri kugenda neza. Njye mu mutwe wanjye hari harimo ko ndibuka no kurwara no kuretablisa, even ntigisohoka mu kinya nagisohotsemo bakiri kundoda batararangiza. Nise mbaza na muganga muhira ari hehe bimeze bite. Umva hari ukuntu nyine birenga iyo igikorwa uri gukora ucyumva neza, nyine ni nka projet zisanzwe zo mu buzima, niyo ukangukiraho, niyo urota, niyo ubyukiraho. Ariko iyo wabigizemo, wabihaye ubuzima, nyine wabihaye Imana, ikindi cya kabiri ukiyibagirwa n'ububabare, ntabwo wumva ko hari icyo ushaka gufata. Muhi, hejuru y'ibi byose ndabizi ko ubu buhamya usanzwe ubuzi, ariko hejuru y'ibi byose ni iki watubwira, ni iki wabwira abadukurikiye, ni iki wabwira wa muntu uri hariya akaba ababaye akeneye wenda umuntu wamwitaho cyangwa se umuntu wamufasha? Gira icyo utubwira. Ni ukubabwira ko twabivuze, ibigeragezo bibaho, ntabwo ari twe twenyine twahuye n'ibyo bibazo, kuko hari abantu benshi barwaye impyiko. Hashize n'iminsi nikingije kovide, nayikingirije ahantu hari abarwayi b'impyiko, bamwe na bamwe banzi, ariko bakabona ameze neza, nabo barishimye bakanambaza bati twe twabigenza gute. Hari n'abagiye bampamagara nyuma yo gutanga ubuhamya. Ni urugendo ruba rutoroshye ariko rushoboka, rushobora kugira iherezo ryiza, ariko rusaba nyine nk'uko twabivuze ubushobozi, ariko mbere ya byose kwihangana, kuko kugira kateteri hano ukabyimba amaguru, hari n'abo bayishyira hano ku itako, ukayimarana noneho ibibazo ababikora ubuzima bwose. Koga ufite kateteri ni ikibazo, ko ntabwo woga nyine ntiwakwitera amazi kuko ishobora kujyamo infection, nabyo bikaba ikibazo. Ni ibintu biba bishoboka, ariko nanone nta kintu kibaho kidafite impamvu. Imana ishobora kuguha ikigerageza ariko uzi nyine kuzagishobora.
n'ababikora ntabwo twavuze amafaranga bisaba, ariko nka diyalize ubwayo mu kwezi rwose itwara amafaranga menshi cyane, menshi. Rero ni ibintu bishoboka. Icyo warumbarije, abantu twakomeje kugenda tubabwira nyine uko experience yacu yagenze, kandi ni n'ubuhamya abantu benshi bagombye kumva. Tubabwira nyine ko bishoboka. Ikintu gikomeye cyane ni uko ni indwara itavurirwa mu gihugu cyacu. Ni nacyo kintu gituma abantu banayirwara bashobora kwiheba, kubera ko u Rwanda ni igihugu kiri gutera imbere, ariko ubuvuzi burakorwa, ariko hari bitaragera ku murongo nyine, kubera amikoro, ikindi kubera n'ubushobozi. Uko ushobora kuzana no kuvura izo mpyiko ugasanga wenda ubushobozi n'ubundi buracyabura, kubera ko nkanjye ndabyibuka nagiye kubagwa ndi kumwe n'abaganga 12 mu Misiri. Ushyiraho igitanda buri wese agafata ukuboko, umusatsi, inda n'ahandi, ugasanga rero abo bantu bose ugomba kubishyura. Nyuma yaho hari abandi abanasi, aba-infirmieri bari nka 6 buri munsi bakugeraho nk'abandi nanone, ubishyura, ibitaro byishyura, aho uhishyura. Ni ibintu biba bisaba ubushobozi bwinshi, ariko icyo twabwira abantu ni uko umuntu narwara indwara ikomeye ajya agerageza kuyisangiza abandi. Njye nicyo kintu nabonye. Hanyuma mu kuyisangiza abandi nanone agerageze kubabwira icyo yifuza. Ushobora kubwira abantu ngo urarwaye bakavuga nyine buriya ni ibintu bisanzwe. Ikindi agerageze gushakisha ubushobozi, kuko ubushobozi ntabwo ari amafaranga gusa, no kumenyana n'abantu nabo ni ubundi bushobozi. Ko Marirene ntabwo yarimo aya mafaranga, ariko yampaye ikintu bita amafaranga. Nta nubwo amafaranga ariyo yatumye ngera, oya, ko amafaranga ashobora kuboneka. Ndabyibuka ko kugira ngo nivuze igihe byarenze miliyoni 30. Twari twirinze kubivuga ahandi, ariko nibuka ko nakoze fundraising ya miliyoni 20. Urumva izindi zarenzeho, yaranarenze kuko n'ubu hari andi tugikoresha. Aho ni amafaranga nta nubwo ari mu Rwanda gusa abantu badapfa kubona. Noneho dukurikiye n'igihe turimo bya coronavirus, abantu babuze akazi, amategeko ya buri gihugu avuga ati mugabanya abakozi, ngo ni amafaranga menshi. Ariko nta nubwo wenda tugira ngo dufokasinge cyane ku bijyanye n'ubushobozi bw'amafaranga. Turagira ngo tubwire abantu ko abemera Bibiliya baravuga ngo umuntu yaremwe n'Imana mu ishusho y'Imana. Iyo Mana yaturemye twese ibituzi, ikamenya n'ibyo dukora, ikamenya n'impamvu ibyo bitubaho. Ntabwo twagombye kugira ubwoba ko ibintu bitubaho. Tuba no mu gihugu cyagize amateka yihariye ya Jenoside. Dufite abantu bahuye n'ibindi bikomere bya Jenoside. Njyewe mfite cicatrice, niko babyita Marire, ntabwo ndi umufrancophonie cyane. Mfite cicatrice hano n'aha, ariko hari abandi batemye kera muri Jenoside, umuntu bakamukubita nk'ubuhiri mu mutwe cyangwa umupanga, ariko akaba yarabayeho. N'utarahuye n'izo cicatrice zo ku mubiri akaba yarahuye n'ibindi bimwangiza ubwonko. Nkeka ko rero yaba njye yaba na Marirene twagize kwizera, dukomezwa n'ubukristu, ariko nanone tugerageza kurwanya ibyaduhungabanya mu buryo bw'umubiri, kuko yabivuze hari abamuciye intege mu nzego zitandukanye. Nanjye hari abanciye intege, ko ndwaye naryamaga muri iyi ntebe. Hari abantu ntabwo ndi buvuge ngo basengera aha ngaha, ariko bazaga bambwira bati ibintu urwaye ni byo umuryango wanyu, ibintu urwaye ni injustice yo mu kazi, ibintu urwaye ni ibitererano. Ariko umurwayi ntabwo yagombye kwita ku magambo uretse umuganga wenyine, kuko nyuma y'Imana nyine yaremye umuntu imuha n'ubwenge, ariko ntabwo yaduhaye ubwenge bungana. Abaganga nkeka ko aribo bafite ubushobozi bwo kuba
basana umubiri nk'uko Mariane yabikomojeho. Ikindi ntabwo indwara y'impyiko ariyo ndwara yonyine ikomeye, ko dufite n'izindi ndwara na covid yarananiye kandi isi ifite abahanga bose. Ariko icyo nabwira abantu ni uko kugera kuri siko gupfa sinzi umuntu wabivuze, kandi ntabwo iyo uhuye n'ikibazo cy'uburwayi bukomeye nkeka ko uba ugomba kubera nk'isomo abandi. Wakira utakira, uko witwara mu burwayi bwawe n'uburyo ugaragaza kwihangana no kwizera ni ibintu biba bigoye. Ko mbere y'uko umuntu aba arwaye amafaranga twavuze, urumva harashize imyaka hafi 2, hari andi mafaranga uba utanga buri munsi. Kuba urwaye ibindi bintu byinshi, unywa imiti myinshi, ukora diyalize, utega wenda muri Kigali n'abantu benshi barakodesha, wishyura inzu, ugura ibyo urya, wishyura n'ibindi, biba birenze ubushobozi bwa muntu. Niyo waba ukora wenda ntabwo nshaka kuvuga wenda mu kigo gikomeye, ntabwo ubwo bushobozi bubona mu gihe ushobora kurenga wenda umwaka cyangwa 2 cyangwa 3. Niyo waba ufite ubwishingizi bwishyura 100%, numva agiye mituweli de sante ntabwo itanga imiti ihenze, hari iyo itanga yoroheje ariko imiti ihenze njye nta muti n'umwe mituweli yigeze impa. Ni urugero natangaga, byasabaga ko nyibura ahantu yitwa muri Vayini farumasi iri ku Gisimenti cyangwa muri Faisal, buri kwezi kugeza igihe mvuriwe. Turabwira abantu ko indwara zibaho, ibigeragezo bibaho, ariko ibyo bintu byose bibaho kubera Imana, kandi Imana nyine niyo gisubizo cya twese. Imana ikorera mu bantu kugira ngo ndakire, ntabwo Imana itanga amafaranga, nubwo Imana itanga uburwayi, nanone abantu babyumve neza, ariko Imana itanga ubushobozi, niba ariko navuga, bwo gukontorora no kwihanganira ibitubaho. Nibyo buhamya nabonye. Hanyuma washaka nyine ubufasha mu buryo bwa motivation nk'uko turi gutanga ubuhamya, cyangwa se mu buryo bwo gutanga inama wenda zitajyanye n'iki kiganiro, ashobora kuduhamagara, wenda mushobora gutanga na contact yanjye. Mariya niwe twirinda kwitanga cyane kugira ngo nyine dutange n'izindi nama. Hari ababa bafite ibibazo byo kubona ibitaro, ibibazo byo kubona abadona, ibibazo byo kubona amafaranga. Ntabwo ibyo bibazo byose twabikemura, ariko nk'abantu babinyuzemo dufite niba nabyita ubunararibonye cyangwa inama twagira abo bantu nyine nabo bakabasha kugera aho twageze, cyangwa se kubona ubundi bushobozi. Ndumva aribyo navuga mu magambo makeya. Yivuge noze contact yawe. Nimero yanjye ni 078 3 2 3 2 4 20. Niyo ngiyo. Njye nababwira nyine uko nabigenje nanjye, nuko Marirene nawe akababwira izindi nama, wenda niya Marirene uwo azajya ambaza natangiye nimero imwe turumva ihagije. Nicyo cy'ingenzi, ni ukugira abantu inama nyine kugira ngo nabo babashe gukemura bimwe mu bibazo bashobora kugira bijyanye n'uburwayi bw'impyiko. Murakoze. Merci. Natwe reka tubanze tubashimire ko mwadutumiye, kandi Imana ni nziza, byose izakomeza ibigire byiza kurushaho. Yego, rero turabashimira ko mwemeye namwe kuza. Hari abantu benshi bafite ubuhamya, rero kuba ari twe mwabwiye, n'Imana ibishimirwe, buriya hari icyo ishaka. Ubundi mwakoze cyane, Imana ikomeze bagurira amarembo, kandi yishimira ibikorwa mukora. N'abadukurikiye Nyagasani abahe umugisha, kandi mukomere, urugamba ni rumwe, tuzagerane imbere y'Imana twese ntawe usize undi. Uko bimeze, ubundi Muhire nawe nadusoreze. Murakoze. Ni ubuhamya bwiza, kandi twizera ko buzagera ku bantu benshi,
reka dusoze nk'uko twatangiye dusenga, hanyuma Imana ya twese tugirire neza. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Turagushimiye Imana ko wabanye natwe muri aka kanya. Ni umwanya mwiza waduhaye wo gusangiza ubuhamya bwacu, kandi twizera ko buzagirira akamaro benshi, abazabureba n'ababwumvise ndetse n'abazakomeza kubwumva. Ukomeze ubane natwe mu buzima bwacu, ukomeze ubane n'abanyamakuru batandukanye badufasha gusangiza inkuru yacu, ukomeze ubane na buri wese ufite ibibazo by'uburwayi kandi akaba arwaye kwizera. Ugirire neza abaganga bita ku barwayi batandukanye. Tugutiwe n'igihugu cyacu kugira ngo ukomeze ufashe abayobozi bacyo, kandi twese udufashe mu mirimo yacu, uhaze ukwizera kwacu, udufashe mu bigeragezo bitandukanye, kandi uduhe imbaraga zo kujya twibuka ko ari wowe mugenga wa byose. Tubisabye twizeye ku bwa Yezu Kristo umwami wacu. Amen. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.